gutoragura imbuto zihanuye urwanya amasazi yangiza imbuto. Obetokwa na muwa uma. Me kasache na mese. Iyo umukiriya agarutse afite imyembe ifite inyo, ubwira ko bitazongera ukundi nkamuguranira. Ariko mu gihe uguze imbuto ku muhinzi kandi zanduye, ntazakwishyura imbuto zangiritse, bityo uhomba amafaranga. Kubera iyo mpamvu, ibyo umuhinzi yavuga byose, sinzongera kumugurira imbuto. Iyo usaruye wibwira ko ufite imyembe myiza, ariko iyo ijyanye mu rugo kandi ihiye ubona ko iyaboze ari myinshi kurusha imyiza. Ushobora kujugunya ibase yuzuye imyembe iboze. Ku myembe isigaye nugira amahirwe uzakuramo ayo washoye. Abagore bashobora kugurisha imbuto nziza mu gihe abahinzi barwanyije udukoko mu mirima yabo. Kimwe mu byonnyi byangiza imbuto ni isazi. Imbuto zibasiwe n'isazi zihanuka imburagihe. Iyo ukase urwo rubuto ukabona iminyorogoto mike y'umweru cyangwa inyo, ibi bigaragaza ko ari isazi zangiza imbuto zikiri ntoya. Die ebetie gubiano. Ibi oho a na enu ade ba ko binti ena mana tiato ebiana nsu ananka wo hia no imbuto zishora guhanuka kubera izuba, ariko akenshi biterwa n'isazi zangiza imbuto zateye amagi ku mbuto, hanyuma igihe zitangiye kubora zigahanuka. Iyo udatoraguye imyembe yamanutse, inyo ziva mu mbuto zikajya mu butaka, ndetse mbere y'uko ubimenya ziba zamaze kuzana amababa zikaguruka. Bumwe mu buryo bwiza bwo kurwanya isazi zona imbuto ni ukuvana imbuto zose zaguye mu murima wawe, nk'uko tugiye kubyiga muri iyi video. Ariko reka tubanze turebe uko isazi zirya imbuto zibaho. Isazi zirya imbuto zitobora uruhu rw'ubwoko bwinshi bw'imbuto n'imboga zigateramo amagi. Ushobora kubivuga igihe ubonye umwembe ufite akenge gato gasohokamo umutobe muke. Mu gihe cy'isarura ushobora kugira amahirwe yo kwitegereza isazi yangiza imbuto ihari izunguza akarizo. Iyo usaruye uwo mwembe ukawubika, uzabona ikibara cy'umuhondo kiza ku ruhu, nyuma iki kibara gihinduka umukara, uhita rero umenya ko yamaze kwinjira mu mwembe. Imbere mu ruhu rw'imbuto amagi yituragamo inyo zisa nk'iminyorogoto y'umweru iry'umuhore w'imbuto. Imbuto zirimo inyo zigwa hasi aho inyo zikomeza gukura. Nyuma y'icyumweru kimwe inyo ziva mu mbuto zikinjira mu butaka aho zihinduka ibinyugunyugu by'ikigina. Nyuma y'icyumweru buri kanyugunyugu karakura kandi kakaguruka gashaka ibyo karya. Isazi imwe yangiza imbuto ishobora gutera magana make y'amagi mu buzima bwayo. Ku rubuto rumwe rwahanutse amasazi menshi ashobora kuvuka. Rero byiteho ujugunya imbuto zose zahanutse igihe zikimanuka. Kusanya imbuto zose
ndetse n'imbuto ntoya kuko nazo ziba zifitinye. Bifata icyumweru kimwe gusa kumenya urugoto ngo ive mu rubuto rwahanutse yihishe mu butaka. Rero toragura imbuto zose zahanutse byibura rimwe mu cyumweru. Niba umurimo wari munini, ntushobora gukusanya imbuto zaguye wenyine. Ukeneye rero gushaka abandi bagufasha. Kubera ko niba udatoraguye imbuto ku gihe, noneho amagi akituragamo iminyorogoto, hanyuma ikavamo amasazi, noneho akaguruka yangiza igihingwa cyawe. Mu gihe wufiye munsi y'ibiti, biroroshye kubona no gutoragura imbuto zahanutse. Isazi zangiza imbuto zishobora gutera amagi ku bwoko bwinshi bw'imbuto. Uretse amacunga n'umwembe, egeranya kandi imbuto zose zaguye ziva mu bundi bwoko bw'ibiti nka avoka. Mu kujugunya imbuto zakusanyijwe, ushobora kuzitaba. Kora umwobo wa metero imwe w'ubujya kuzimu kugira ngo imbuto zitwikirwe na kimwe cya kabiri cya metero y'ubutaka. Sindagira ubutaka hejuru y'imyembe yatabwe kugira ngo amasazi akiri mato atazabasha kuvamo. Muri Afurika y'Uburengerazuba, abahinzi benshi bahinga pome za kashu n'imyembe mu mirima yegeranye. Abahinzi bake gusa nibo bazi ko isazi zangiza imbuto zishobora kwibasira zikanururukira mu gihingwa cya kashu. Pome za kashu zera mbere y'imyembe. Niba rero zirekeye mu murima wawe, hashobora gukurira isazi nyinshi cyane. Mu gihe ibiti byawe by'imyembe bitangiye kwera, uzaba ufite ibitero by'amasazi yangiza imbuto yategereje gutera imyembe yawe. Niba usariye pome za kashu ku biti, ushobora gukoramo umutobe ukinjiza amafaranga. Ariko ntushobora gukora umutobe wa pome zamaze kugwa hasi. Muri icyo gihe, kusanya hanyuma utabizo pome mu cyobo mu butaka. Izere ko umwobo utwikiriwe neza n'ubutaka kugira ngo hatagira isazi ishobora gutoroka. Cyangwa ushobora kugaburira pome za kasha amatungo nk'inka, ingurube, ihene cyangwa inkoko. Aho gusohora amafaranga ugura ibiryo, ushobora kugaburira imbuto zihanuye amatungo yawe. Nta mpamvu yo gucukura umwobo ngo uzitabe. Nyuma yo gukuramo intima yazo, ngaburira pome za kashu ingurube zanjye. Sinsiga pome mu murima wanjye kuko zaburiramo n'inyo zikororokeramo, hanyuma zikangiza ibihingwa byanjye. Niba udashaka gucukura ibyobo mu murima wawe, ushobora gushyira imbuto zahanutse mu ngunguru hanyuma ukazipfundikira. Cyangwa ushobora kuzishyira mu mashashi y'umukara adatobotse. Funga amashashi cyane kandi urebe ko adacitse kuko inyo zishobora kunyura mu dutobaro duto cyane. Shyira amashashi ku zuba icyumweru cyangwa bibiri kugira ngo wice amagi n'inyo zose mu mbuto. Niba imifuku yishyize mu gicucu cy'ibiti, komeza uyifunge ukwezi. Nyuma y'ibi, inyo zose ziri mu mifuka zizaba zarapfuye. Ushobora gukoresha umuhore w'imbuto ziboze nk'imborera. Komeza utoragura imbuto zahanutse kugeza igihe cyo gusarura. Mu gihe cyo gusarura, kuramo imbuto zose zifite ibimenyetso by'uko isazi zazigezeho. Ntugasige imbuto izo arizo zose zajugunywe hafi y'umurima, kuko ari ahantu heza ho kororokera. Jugunya ako kanya imbuto zose zagezweho n'isazi. No mu bubiko bw'imbuto no ku masoko, amasazi yangiza imbuto ashobora gukomeza kororoka no gutera amagi.
Iyo imyembe iboze ifite inyo irambitse hirya no hino izanduza imyembe yawe myiza. Niba rero imyembe yangiritse kandi harimo inyo, ni byiza kuyiha aborozi b'ingurube kugira ngo bayigaburire ingurube zabo. Bitabaye ibyo, inyo zizangiza isoko ry'umusaruro wawe. Iyo niyo nama naha abacuruzi bagenzi banjye. Ku mpamvu imwe, mu ikusanyirizo ry'imbuto cyangwa aho batunganyiriza imbuto, imbuto zose zanzwe zirajugunywa kuko nta wakwemera ko amasaza amuhombereza ubucuruzi. None twize iki? Isazi imwe yangiza imbuto ishobora gutera amagana y'amagi mu buzima bwayo. Amasazi yangiza imbuto atobora uruhu rw'imbuto akahatera amagi, ariyo atuma imbuto zihanuka ziteze zikabora. Inyo ziva muri ayo magi zisiga imbuto zononekaye nyuma y'icyumweru kimwe, hanyuma zikinjira mu butaka aho zikurira zikavamo amasazi. Mu rubuto rumwe rwanduye, inyo nyinshi zishobora kororokeramo. Ntukarekere n'urubuto rumwe ku butaka ahantu harangaye. Kusanya imbuto zihanuye byibura rimwe mu cyumweru. Taba izo mbuto mu cyobo wacukuye mu butaka, cyangwa uzishyire mu ngunguru cyangwa mu ishashi y'umukara, hanyuma ubifunge. Cyangwa ugaburire ingurube imbuto zangiritse. Mu gutoragura imbuto zihanuye, uzasarura imbuto nyinshi kandi nziza. Buri gihe jugunya imbuto zose ziboze zifite menyo, uzikusanye ahantu hose, mu murima, mu masoko n'aho batunganya imbuto.